bava mu mayinite atandukanye bakoreragamo bahurira aho hitwa i Remera ni kuri sheferi ya sheferi Bafuliru mu cyo bakunze kwita umugome wa Remera. Icyari kibateye kugumuka ari byo bapfaga n'ubuyobozi bukuru bw'igisirikare cya Kongo icyo gihe cyari kiyobowe na General James Kabarebe. Ibi byatumye chef d'état major cyangwa se uyu muyobozi w'igisirikare General James Kabarebe ava Kinshasa aza kuganira n'abasore b'abanyamurenge bari bagumutse ababazi icyo bagumukiye baraganira. Icyo bashinjaga ubuyobozi bukuru bw'igisirikare nuko bari barimwe amafonction. Icyo kibazo yahise gikemura abaha amafonction atandukanye bagenda batuma mu bice bitandukanye. Koneri Mungura yahise atumwa Kamituga kuba komanda bataye wungirije akorera meza agira ngo kuri atandatu aza gushwana n'uwari umuyobozi we ahamagarwa Bukavu kwisobanura aragenda agezeyo tiripotinga ku buyobozi bukuru bwa brigade ahubwo ajya kwisha mu basirikare barindaga Kabila bari bakuriwe n'abasore b'abanyamurenge. Aho ngaho niho ivuka ry'umutwe wa RCD ya Musanze ndetse yaje kuyobora operation ngira kamaro cyane yo gufunguza abasirikare benshi b'abanyamurenge bari bafungiye muri prison centrale ya Bukavu mbere gato yivuka ry'umutwe w'inyeshamba waje kwitwa RCD. Reka twumve uhamya bw'umuntu babanye muri operation yo gufunguza abo basore muri prison centrale. Ubwo rero nibonye twatangiye gupanga baratubwiye ngo nta bindi nta bari zigomba kuba ati RCD byarangiye abandi bose agiye gutangira kurwana bashe ikindi cyama none rero ati icyo gihe Colonel Mungura nyine yari yaje avuye Kamituga ariko yari agize hafi desmane nyine hari yagwa Kabila ntabwo twari tunyuze n'ahantu yishe sinzi kese yari afitemo nyine yari kumwe na Scott umwe witigeze aba muri aya manama nyine yose kuko naraza nkamubwira gahunda nyine ko twapanze hanyuma noneho turapanga kuko nyine nije nyine arafite nyine nk'abasikari benshi b'abanyamurenge nyine hariya nari mfite abantu hafi 37 ati njewe na force yanje nyine yewe na Mungura turaje ku gasa prison centrale dukore nyine bari bari bafunzwe hanyuma mukarayi yari yitwa isiyo isiyo yari kamiri ibo barasa kansa yo bafata ibikoresho hanyuma yari yasiwe n'abandi basirikare ba bamwe ba mambo nyine ama escort gutyo nyine bari bagiye escorting nyine abayobozi hariya kibo bararwanira nyawera nyine barinda abaturage uburyo bashaka kwambuka nyine kuri cyangwa ko aya zaba ari kuri safari hanyuma rohora imbere we yari muri sobari komanda batayo nimbari komanda batayo nimbari komanda sego we ararasa kavumo kavumo ikoresho byinshi hari na force nyinshi zakatanyama nuko nyine twapanze kwa rugamba rwa munsi ariko iyo bari bafunzemo hari afunze abantu 25 ariko bari afite kese zitandukanye abantu bari bafunze nibuka ni usemo bake cyane ariko ndabura nk'abandi bakeya harimo Sankara byinshi harimo Rukunda Michel mekanisiye mekanika harimo Gateza Mobile harimo Ndabagaza Oscari harimo Tawimba mu Batara harimo Budedeli Hassan harimo Kagiro Robert harimo Ndanyuma harimo Muroto Badinzi harimo Mugimanyi harimo Kumbuyinka harimo Munyamahoro ngira ngo nakamizobe harundi mungu nawe umunsi barashe mu ndazi nasubiye kumwibuka neza bano bantu rero niyo bavuye Uvira ngo bari gufata Bukavu baje mu modoka ya Sankara yari yacaginze Uvira baraza bayitikira nyine hariya nguba kwa Muhamiriza niho bagiye nyuma yabwo tubasanga tubatira ipingi baratunanira twaje kuva bwa kabiri ngo tugere dusubiyeyo haje kuza nyine uriya kapiteni utera Munyarwanda nyine abanje kuturasa aho ngaho nicyo gihe twabafashe ubwo rero nyine bajya muri santarari nyine kubera nyine orde baturamo nyuma yabwo rero abandi bantu batatu baje kubasangamo bafite kese yabo ya Milere Milere sinzi ngira niba arambwiye ngo amufate baje kumufata nyira mucikisha harimo Mutebusi Macunda Colonel harimo De Klerk harimo n'undi mu umusomo w'umu plane muri Kayitare abo ngabo niba bafite kese ya Milere ibo bari batatu ntibari bahuye n'abasanga n'abandi ubwo rero bose ngo bashike nyine barafunga bose bari 25 bature nyine aho ngaho abaturage nyakaza bagiye muri nyine shaka bari bari bakatiye n'imyaka ndetse n'iminsi bari bapanze nk'uko bamwe muri bo bazaraswa hanyuma nyuma yabo gahise byo guhinduka rero nibwo twapanze nyine tugiye kujya kubafunguza bava nyine muri santarari ubwo rero iyo nama tuye twari twishoje nibwo twaje kwica saa 10 mu leta imungura mugira amakuru ko byagenze yabamwira ngo tugende hakiri kare nta bindi nuko twari tubanga saa 10 hafi n'imwe n'igice ndetse hari na Alex Rutiriza Colonel nawe yaravuye Lubumbashi yaje mu Kibali yaramaje guhitira goma nyine araho ngaho kuko leta imungura yari afite sikoti umwe ngira ngo nimugunguza nkuno leta imoto Alex Rutiriza nawe afite sikoti umwe yaje mu Kibali ubwo rero twamye tunyorosha turagenda kuri Prison Centrale tumaze kuhagera nabo twasanze asa n'abiteguye bashyize nyine kampani cya Paris Company afata paratoni imwe ayishyira hejuru ya prison izindi zishyira kuri prison ngo twari tuzamukana nyine na leta imwungura ngo tumare gushika tubanje kuvugana n'ingaruka kuko nje bari banzi aho ngaho nyuma yabwo tutangiye kuvugana ubwo tayari wapanuwe we barashe nyine katanyama ari komanda kompanyi aho ngaho nuko nyine amukuye isasu nari nahise mfata icyombo aho ngaho barahunze bari kubarasa aho ngaho nyuma yabwo ngo twajya nyine kurasa Magufuli
My biggest concern. Kwa ireni kwa sema kufuri na mapisto dufungura abari aruguru hejuru. Ndetse ari numusikari wanje ngira ngo bafiriye sinda mumenye neza umwana umwana mu rwambo. Ni warage kabanyina ngo muri pipiyo. Ubari afite kibari gahejuru azaturashisha ko nyine baratabanyika. Bose turafungura. Bwo batumaze kwafungura aho ngaho. Ndetse mu ngwa nafashe ijambo bose barasohoka ati rwose turafunguye. Tushizaho ikindi cyama cha RCD. Afdeli arangiye abantu barishima tubashaka kudukurikira dukurikire. Kwese tuzamuka ngo tugere kuri essence. Nawe izindi forces zanjye nanasize la nanasize nyawera hari zo nayo kabiri hari hari. Nese mfata basikari nyabake barimo bano ba amacunda bande na ba mekanisiye na ba elektrika kiza tuje kubareba akubareba turamanuka nshike ndabareba cyo gende se naramuranye na ntare ari signora mugira ntambara yabayi warangara bavuga ngo ntari bumwe ndagumaho ngaho ine twaraje ngo tugire essence tugaruse nese ni nifite ni modoka rera ndikuza ukarayi garaza cha plan telefone arambwira ati amenya makuru kuko reti mungura ara hari wafungurije zofungo ari washitse mu mugomo none bo garuke nta cyose nakimagiye ari nuko ndamwihorera nafashe imodoka yisigira mu karayi n'ibindi bikoresho muri musigira ngo tugere imbere twabonye imodoka ya imodoka nyine ya bisi turagahagarika tugakuramo inkweto bose tuzamikorera bajya bafungwa bose hanyuma nongeye imbunda nanasikiwe yari kwa Kabira twari tatwazamuza abana mwari bahari nyine tugenda tubaheza imbunda turanyosha turagenda nzira yose tujeza Nyangezi tutaragira Nyangezi hano hafi nasanze leta ibisetsa wa makono turanaganira ndamubwira ati ntambara yabaye yaravuye mu mashare parti komanda tugenda aranga utashaka kugenda ngo yango vira umbashi ngo ikindi kingibyo ngibyo nyine arananira turagenda tugeze Nyangezi twasanze leta turage yari komanda batayo tumubwira makuru aratunanira ntambara yabaye ko turagenda tirikarika twase batuzimana tukinimba tunanye mushaza arasi mbaye nibuka neza ko byagenze nyumushe bwo nimba araho ngaho nawe ngo twaranyurushije kibangura nawe twamusanze aho ngaho tumubwira makuru tusinshobora gusigara mu bantu bangana gutya urumva twari dufungije abantu 25 nanjye nayo tutasikira 37 twese twari 35 twakwitanwa n'abari viongozi bandi ubwo twari hafi nka ngo twari hafi nka 60 na ariko Alex we rutigeze aravanga nta komeza iri yango by'intambara ivuyemo ngo we ngara kumibukava cyane mu karaye ngo twaragaye nyine tugeze Nyangezi twageze gushagurikana ngo cyo mutondo kibango leta sezera ngo turege ati waragiye abantu bangana gukise nta ngo nabitesha pe ubwo twaramanuse turagenda tukemwe ingomo hanyuma tuma mugunga agenda birashana na kibangura ngo shike ageze yo mugunga ni umuhungu w'abagunga nyine yari twese waje ngagere yo yaje kuba kuri parede ajya muri ngomo naje nagenda muri kwashika araniyegeza kuri foreign ati rero waje twese si undi mushasha ariko ari kumwe na komanda batatu kirere none kandi waje kuyora batariya nyine yabutureke anyanze yose muri kubagira nyine araniyegeza nako niyegereza nganira nabo ukanya isumugara barashe abereje ku foreign abwo bari komanda nyine batayo nyuma yabwo twatwaye ko nyine bakomandinga muri abashirasi nyuma yabwo berekeye muri trastora katanya baziri ruka zirahungaza isa zimanuka fo muri ngomo nubwo leta ingenda nawe yari yitwaye wa kibangura twamatumanuka twese tuja tuje mu kamanyura twarasanze ni modoka nyine muri ngomo tugiye kuja kuruka ngomo araka modoka twasanze kasingo kabine murindi jambo rimwe ryo kurangiza ibyinshi barabizi by'ukuri njewe sinemera kuko aba bose ntabwo arinjije n'abantu bazi ukuri ariko bafite impamvu badashaka kuyivuga kandi kize kimbabaza njewe mu mutima wanje simbabazwa yuko batavuga ukuri gusa imbabazwa nuko batakinga ibindi bihugu duturanye nk'u Rwanda n'ibindi byose byo bumva bagaza basimbuka bakaza basimbuka bya bindi bituri iruhande intera hamwe zatumaze imyaka 30 rubaya na somikivu zaba exploiter n'intera hamwe iyi myaka yose 30 ishize aba bose muhe mubona hano baza kuri iyi mihanda kibaza babivuga ariko no munsi ingabo za makenga za hataha Selemonde antie bagomba guhaguruka yuko ari Kagame wahatashe nta nubwo ndagira ngo akigira ibirindiro ikigari ndagira ngo none na guverinoma yose niho yimukiye kubera ikibaza nizo ideoloji ibi byose ni ibintu byo kuguma kugira ngo babeshe abantu kandi ntituzobyemera
tuzokomeza tubivugira hano abarwanda bagomba kurwana kandi nta handu na hamwe nta rebellion imwe nta gihugu na kimwe kizikirwana habe n'abanyamerika baza bashaka allies mbere yuko amerika itera Iraq yabanjire kugenda kuja kumeburiza ikamobiliza Europe yose ikavuga ati bikoresho turafite n'abasirikare turafite ariko dukeneye na support yanyu ibitekerezo dukeneye na support yanyu kugira ngo mutubire Rwanda ariko no munsi nimbehageze ese ubundi urwanda rufashije M23 cyangwa rugafasha twirwane kugira ngo twikure mu karengane kameze nk'akariye tukabona allies bashobora kuba bafite ibikoresho bafite imbunda bafite iki hari jamu nibagiye koza kubwira uwo ngo wigize expert wa uja kuvuga ngo ubu expert ni ubumenyi ubumenyi buhe kongoragira icyo nshaka kuda kuvuga abantu banyarwanda nimbe barabikoze muri AFDR cyangwa muri RCD na hehe abanyarwanda nayaha abanyamurenge bakojeje mu mafaranga yo kuja kurukora abanyamurenge bari muri byura nizihe faranga bakojeje kugira ngo bagure ahubwo nikamye imwe y'amasasu hariyo baguze ibo baza bikuraho amafaranga yabo bakikuraho abasoda babo bakaja kugwa muri byura ari uko ari kuvuga ngo ibo bari yanze n'amasasu yabo y'amafaranga ya budget y'igihugu cyabo bazave mu bintu by'amafuti nkabiriki abana bacu bararashwe baragiye baravugwa ngo muri RCD ngabantu ntibavugwe abana bangahe agenda aje kubaza abo bose bahe bavuga bari Kinshasa bazabaza bangaba bagakunze bapasuwe bakagenda bakinjira muri Angola iyo bitaza kubizakabarebe ngagenda kubitekare ya gace kose bahamagara indege z'u Rwanda ziza zibajane baba bari hehe bari guseruka muri Angola bagahuka bari gukandagira kuva muri Angola bagaseruka muri East ibi byose ngo bazabizemo hano baze kubesha abantu bakora igitangaza abantu bose bagiye binjira muri za Zambia za hehe indege z'abanyarwanda nizo zaza zibakuraho ninde munyamurenge wakojeje amafaranga kugira ngo bafate indege za gukura abanyamurenge aho bari bahungiye binjiye mu bihugu by'abaturanyi abanyarwanda badukoreye ibyo byose abana bacu bakomerese abari bavunitse amagufwa abari babaye gute bakabajanika numbe bakabavura kubusa zero charge baraje hangaha bakaza kwirirwa batubwira yuko abanyarwanda ntacu bakoze uyu gakunzi muza mubona uhenganye umutwe bagaza bitamwiriregeza yarahunze baje gukizwa n'ingabo za kabarebe zari zagize aterissage force muri Kitona iyo batagenda ngo bakubite agace ka Savimbi muri Angola indege z'u Rwanda zimanuka aho ngaho zibatwara gakunzi yari guseruka hehe abanyamurenge bari bafite iyihe ndege bari kuyifata bakamujana hehe bari bafite ikihe gihugu kuko intambara ko zari zabaye bari kumujana hehe ariko baramuzanye bamugejeje mu Rwanda bamusubije muri Congo araje arasaze ngo habaye ikibazo cy'abanyarwanda bazuza bareka u Rwanda ni umwami tugomba kuzoza turirimba igitondo n'umugoroba ibyo zadukoreye babitwishuje none titwazabibona ntitwozobona icyo twazabyishura nahabagenda bazana utwo twose two gupfundikanya ngo ababanyarwanda baziye ngo niho ibibazo byabereye ngo aho inkotanyi zagereye muri Congo ngo niho ibibazo byabereye muri 60 bahe bahamba bakaraha babahamba babona hariho umunyarwanda hariyo FPR ibyo byose reka tubireka katuvuge kuri iri jambo kuko d'abord uko n'ugutakaza umwanya duhe tuvuga bari abagabo yuko barabize byose revolution dukeneye kwishigikira kandi njewe ndarangije ngabagabo mwe mwicaye hano n'abatarahangaha n'abaza gukurikira ino space recorded nitudahaguruka ngo twirwaneho dukore revolution kwibohora no kwirwanaho dutanga amafaranga abafite ubushobozi abakiri abasore bahaguruke bafata imbunda bikorere turwanye iri ya leta yatumaze tuzogende twikukire tugira gahugu kacu aho tuzitegeka twenyine tugarinda ababyeyi bacu tuzoshira tuzokomeza gutyo tuzohunga tuzobaha iteka ryose turi impunzi revolution kenewe ni revolution kugira ngo twebwe twenyine twigire twiyumve kuko tugomba kuba abantu yuko bagogomze kutugira bo turibo baratwihakanye baratwishe muri gahunda zabo no kutumara ni genocide mugizo genocide zose zamaze gutegurwa zikaba ziriho nta kindi zishaka kugira ngo zimare ubwoko bumwe tekereza imitwe 260 na ariko iyo mitwe yose nta wundi mutwe wa urwanwa ni M23 na twirwaneho abandi bose bahindutse bazalendo ejo bundi Jean Pierre yagiye muri Ituri Jean Pierre Bemba ministre wa defense ngashika hamagara barya bakodeko bose barya muri mu kubona bari mu guhamba abantu babona bose barashiraho ngo babambike imyenda babaheza imbunda barabatreninga ngo bagomba kuja kugwana muri Noro umuntu wese utari umututsi uwo n'umwanzi w'igihugu umuntu w'umututsi uwo n'umwanzi w'igihugu ubundi wese nubwo wo
cyakumanywa na ninjoro uwo ngo ni umuhero abo nibo bahabwa imyanya abo nibo bakora ibyo nibi byose mubona aba bose bagenda bavuga ngo bagiye kubonana na president kuja kuvuga ibi bose nabashaka imyanya nabihakirizwa ninda zabo bagurisha abanyamurenge ntakindi n'abatutsi muri rusange iyo tuvuga gutyo n'abatutsi njewe sinzavugaga abanyamurenge n'abatutsi ibyo ni byabo bya histoire bashaka kudukreyamo bitari byo yuko umututsi wese wo muri Kongo yaba ari umuntu uri muri noro no muri side bose n'abatutsi kimwe ibindi byose two kwitwa abanyamasisa abandi bakitwa abanyamurenge bakitwa abanyejomba bakitwa bahehe ariko twese dufite ikibazo cy'abanirotiki kandi tuzira iyo mpamvu rero mukurangiza nitutirwanaho tuzobimbuka nitudahaguruka ngo twigire tuba abagabo ubugabo ngo buzabwigirwa kugira ngo ube umugabo niwe ugomba guhaguruka kigira wa mugabo nime mwarumvise mu ijambo Kagame yavuze ubushize president Kagame yaravuze ngo baraje baramubwira ngo abafaransa bavuze ngo bafite ibikoresho kandi barashobora kukurasa bwakeye mu gitondo afata butare abwiye ngo abati ni mu Rwanda noneho ni baturase batumare abafaransa ngo babone ko babaye determine bari bavaho biriya bihugu bize bifasha abanyembaraga muhaguruke dushigikire revolution harakabaho twirwaneho harakabaho M23 harakabaho AFC tuzorwane kuzogeza ku munota wa nyuma yewe dutsindwe none tuzotangira iyindi rebellion dutsindwe iyo tuzotangira iyindi kuzogeza umunsi bazamenya kuko dufite agaciro ko kuzoba muri kiriya gihugu kabandi bose atari byo ngivyo mbabwiriye hangaha tuzohinduka imbwa tuzosuzugurwa tuzohinduka aba bose nta n'umwe utazodukandagira bazotwirukana bazotumenesha bazotwica bazoturya ariko tugomba guhaguruka tukirwanaho tukigira kandi kiriya gihugu kigomba kubicacu yuko nta kindi gihugu dufite nihagira uzodufasha yaba umuzungu yaba umunyarwanda yaba umurundi yaba umugande yaba umukongo yaba umuafrika yepfo yaba umuzimbabwe niyumva ikibazo cacu na koze yacu tuzomwakiriza amaboko abiri ahubwo ni gihe mpamvu ituma batadutabara afanze Fidel utararangiza no kubaza kugira ngo uko ndikumva muragana ku musozo hari ijambo uvuze ngo tugomba kurwana ni ino rebelio ya feringa zaza nindi ofete wowe mu masorisi utanga urabona ko inzira imwe isigaye niyo kwirwanaho niyo gufata imbunda abantu bakarwana cyangwa hari ubundi kuko hano aba intervena benshi buri muntu wese agenda azana piste iwe ya solution aruvuga ati dushobora kugira ibiganiro aruvuga ati dushobora guhamagara amahanga aruvuga buri muntu wese agenda atanga inzira yiwe aboneramo igisubizo wowe inzira uboneramo igisubizo nimwe n'ukurwana nkuko numvisha ubivuga cyangwa se hari izindi wa propose kugira ngo wende utaza kurangiza nacu utakivuzeho.